ku nshuro ya mbere icyumweru n'ibyacyo ku isaha ya 4:04 irenga. Mu bwatsi bwavona nuko adutije ako ntabwo twamutiza bibaye ngombwa. Ubu se amakuru ntiyabatije kubera ibyo barimo by'igikombe cy'isi, amakuru ntiyabatije buriya se none amakuru ntasiga ba 11 saa 12 saa 12 baba bagiye muri Amerika. Ubwo rero muri uwo mubano nyine ntazo tugira ibingibi. Kera kana baye mbona saa 12 sinzi maze iminsi mbibona kazi komereze yabo barabagira yabo barabagira yabo cyubavaho. Okay, didi ma ya message ya Ronnie Jackson tubanze tuyihereho tubone kugera kwa Muhozi. Ronnie Jackson mu mwibuke niwe mu kwezi kwa kane, Congressman Ronnie Jackson kwezi kwa kane mu kwa kane yari Masad Burosi kwa gatatu ku itariki 8 z'ukwa kane suzwa yari Masad Burosi. Jackson ni mu kwa gatatu. Jackson ni mu kwa gatatu. Umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika yaje inaha ajya mu bihugu 4 duturanye ni cya Kenya. Avuyeyo akora raporo. Yego. Iyo raporo ajya no kuyipresenta. Ajya kuyipresenta mu nteko ishinga amategeko bashyiraho kamera n'ibindi. Yego. Mu kugaruka rero kwa ba mwana wa Trump noneho yaje ari kugendera kuri coordonnées yahawe na Ronnie Jackson. Abantu bamuca amazi ngo ntacyo yavuze, ngo yaje yitumiye, ngo nta wamutumye, ngo nta wagize ibiki. Icyo gihe byo byatangajwe nyuma. Havuzwe si ambassade ya Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika Kinshasa yabivuze. Kinshasa byari bimaze kugenda gute? Yagezeyo amaze kugerayo urumva akora raporo itandukanye no kwagaza ubukombe. Mumva ko ari hano yagazaga ubukombe. Bati karabayesha ageze yakora raporo ati rega rwose nta bushobozi bafite bwo kuyobora muri este. Kari byasubiyemo se n'ubu. Ati kandi ntibo babeshye. Hari inyungu z'abantu benshi. Buri umwe wese kandi nta wababuza. Buri umwe wese arinjira agakora ibyo ashaka gukora yarangiza akigendera. Ndetse ku buryo nabo yo baje gukoramo nabo bibasaba kurwana abandi kubyigana. Ati kandi uretse n'ibyo ngibyo na ya masezerano bitwa ngo bajya bakorana ngo n'abantu ngo ku mabuye y'agaciro ntabwo nta mucyo urimo cyane. Na karuswa karimo. Ko yahuye n'uruva gusenya umugabo avuye aho. Ubutumwa se kari bwo yasubiyemo. Yabusubiyemo. Yabusubiyemo nishimye cyane ndetse. Urumva. Hanyuma se ari amasezerano tubona arimo gusinywa uyahuza ute n'ibyo yavuze? N'ibyo Ronnie Jackson yavuze icyo gihe mu kwa gatatu. Cyangwa iba ari kuvuga none harega n'ubundi birasa. Se ntabwo uri kubyumva. Ahantu nabihurije cyane kubera ko twahereye ku masezerano n'ingingo nkuru ziyagize. Nubwo nazo tutayimazeyo ariko iyo uza kunshakira umugabo wita Micombero. Micombero hari impine y'ingingo zigera nko kuri 6 niba atari 7 zikubiye mu masezerano yari yagarutseho cyane. Byari bitomoye kurenza. Wabinshakira cyane mu Rufaransa kubera ko ari interuro byakoroha cyane ariko mu gihe uri mu bishaka sibyo. Twari tugeze kuri mubyara wacu. Twari tugeze kuri kuze twamubonye atera isaruti Kinshasa. Ariko nituza kureba nyuma yo gutera isaruti turaza gusanga kuze urumva ikomine yari mete hariya yahakuye ibintu bikomeye kuko byatuma umuntu atera isaruti. Bimwe mu byo yakuyemo urumva Jonathan uribuka kuze avuga atari ko kuva aha kugera aha nahacu urumva urabyibuka. Kuva aha kugera aha iyi ni zone d'influence yacu. Kuva aha kugera aha ngaha iyi ni zone d'influence y'u Rwanda. Umanutse hepfo kugera hariya ni zone d'influence yabo. Iyo tweet urayibuka. Iyo tweet urimo urayibuka. Kimwe mu byo kuza yakwikinshasa ni mugoroba
urumva zone de influence kuze yayisinyiye mu buryo bwemewe n'amategeko kandi ku mugaragaro cyangwa n'ubundi binyuze mu ku masezerano mugaragaro kuko amasezerano yongerewe nicyo cyari cyamujyanye cya mbere muri uko kongerwa kandi urumva ashyirwamo n'izindi ngingo ashyirwamo n'izindi ngingo nuko dede nyine tutajyanye buriya atari yageze muri korari ingingo imwe mu yashyizwemo rero urumva hari ibice bindi repubulika ya demokarasi ya kongo yemereye UPDF kujyamo si no kujyamo gusa ikaharinda umutekano ariko hakajya n'ibikorwa remezo bihakorerwa urimo urabyumva yego ikindi cyabayeho hejuru y'ibyo bice kugerwaho urabyumva hajemo n'ikintu bita gusangira amakuru y'ubutasi dore igihe kuza yabivugaga kwa kabiri mu kwa 28 kuza yagize ati well now the UPDF is going to capture the entire DRC border with Uganda from Rubero North. That's our sphere of influence. Nothing will happen there without our permission. badushakira ibigezweho urebe uwo mukandara wose kuza wugabirwa uwo mukandara wose just 1 week before the signature ya peace agreement. urabyumva urabyumva deri hajemo gusangira amakuru y'ubutasi iyo ngingo yongewemo iyo si iya kabiri yiyongereye mu masezerano urumva hazamo n'ingingo ya gatatu gutanga guhana amahugurwa no gusangira imyitozo kw'ingabo yego ibyo ni byo bintu bitatu amasezerano kongerwa urumva ni ukuvuga ngo barabarirwa mu ngabo zatumiwe icyo nicyo amasezerano yari asanzweho ubyibuke igitutu cyari gihari kuva mu kwezi kwa mbere urumva kugera mu kwezi kwa gatanu biturutse kuri pasiyo yakuze yego abanyekongo bamwe na bamwe ndetse yewe byabaye ngombwa ko hariya muri ziriya nce banamutumira bakabiganiraho ariko noneho byabaye formere amasezerano yongerewe hashyirwamo n'izindi ngingo iyo urebye ukareba ikongo muri repubulika ya demokarasi ya kongo usanga ubu ikibazo bafite yego ikibazo bafite ni icyo kuvuga ngo ariko mugabira uganda muyoboye ko ari inshuti y'u rwanda nyuma y'aho bigaragaye mu by'ukuri bikubiye mu masezerano yongerewe ntabwo byaguye neza abantu benshi hariya ikinshasa mugende mbombi ishaka kubera ko mbona igihe tutari kumwe urumva ni mu nyongerereho namba bakongerere kukiza kubyo Abanyarwanda Derika afitanye ikibazo nakuze kubyo basinyanye Derika wewe tugire kuri ya page watubwiraga iyo page nifitiye hano nigeze kubabwira ayo masezerano yariyo nako nigeze kubabwira ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango utegamiye kuri leta ukavuga ko Uganda na Kongo uko bakorana byose babikoranamo mu mujyo wo kwihimura u Rwanda barwihimura iki kandi nicyo cyonyine tutiriwe tujya muri detail y'ibintu birebire niyo mpamvu buri gihe iyo mbonye ikirenge cya Uganda ari hakurya pita nibuka ya masezerano ya wa muryango utari uwa leta nicyo mba nirebera dore ngibi none so uwo muryango wawe ntiwanavugaga ko ngo M25 n'ubundi yoherejwe muri iyo gahunda iyo ise ni yahe kandi uti 25 iyo ni M23 yoherejwe muri iyo gahunda nyamuna Derek iyo ntiraza yoherejwe muri iyo gahunda nyine yoherejwe na Uganda uwo muryango utegamiye kuri leta nuko izina ryawo ririmo rirancika ariko inyandiko zawo ziroroshye kuzibona
bagera imbere bakavugamo ko ari nayo mpamvu twabonye M23 yegura intwaro mu 2021 ku wa 11. hanyuma se yakwegura intwaro ivuye muri Uganda iri against y'u Rwanda tukazumva ryari u Rwanda ruvuga ruti we share the common enemy. ubwo haba harabayeho guhijackinga haba harabayeho guhijackinga cyangwa hari M23 ebyiri. wanyemera tukumvira itangazo ya yego. Jules, chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, ont signé ce vendredi 20 juin 2025 le mémorandum d'entente révisé sur les opérations conjointes Shuja contre les terroristes ADF-MTM. Le nouveau mémorandum d'entente, réactualisé en fonction de l'évolution actuelle de la situation sur le terrain, prévoit le renforcement des opérations contre les ADF sur le terrain et leur élargissement dans le territoire de Mombasa en Ituri. Ces opérations conjointes seront également étendues contre les groupes armés auteurs de l'insécurité dans la province de l'Ituri, plus particulièrement dans les territoires de Djougou, Irumu, Mahagi et Aru. Pour appuyer ces opérations, il a été décidé le maintien de l'équipe conjointe de renseignement. L'autre point inscrit dans le nouveau document est la sécurisation conjointe des travaux de réhabilitation de la route Kassindi-Beni-Boutembo. Le communiqué final de cette rencontre, qui a été précédé de la réunion des experts, est présenté ici par le général-major Ilungampeko Edmond, chef d'état-major adjoint de la force terrestre des forces armées de la République démocratique du Congo. Les chefs des forces de défense du peuple ougandais, le général Muhoozi Kainerugaba et le chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, le lieutenant général Banza Mwilambo Jules, se sont rencontrés à Kinshasa, en RDC, le 20 juin 2025. Cette réunion de haut niveau, qui s'inscrit dans le prolongement de la révisitation des opérations conjointes en cours, visait à réguler et modifier le mémorandum d'entente du 5 novembre 2021 en rapport avec les opérations en cours contre les terroristes ADF-MTM et à discuter d'autres engagements bilatéraux essentiels en matière de défense et de sécurité. Les officiers des deux forces de défense ont pris part à ces discussions. La réunion s'est tenue conformément aux directives et à la vision stratégique des deux chefs d'État, à savoir son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, et son Excellence Général retraité Yoweri Kaguta Museveni, président de la République d'Ouganda. Leur engagement en faveur des opérations conjointes, de la diplomatie militaire et des questions stratégiques plus larges en matière de défense et de sécurité souligne les efforts de collaboration des deux pays. Le chef de défense des UPDF et le chef d'état-major général des FARDC se sont engagés dans des discussions productives dans une atmosphère amicale et propice, réaffirmant leur détermination inébranlable à éradiquer les menaces qui affectent la République démocratique du Congo et l'Ouganda. La prochaine réunion devra se tenir en Ouganda à la date convenue par les deux parties. Le chef des forces de défense du peuple ougandais et le chef d'état-major général des FARDC ont réitéré leur engagement à renforcer la coopération en matière de défense entre les deux pays. Le général Muhoozi est arrivé ce même vendredi à Kinshasa. Il a été accueilli au grand quartier général des FARDC par son homologue congolais, le lieutenant général Banza Mwilambo Jules. Dans une réunion en tête-à-tête, ils ont parlé de la coopération militaire bilatérale entre l'Ouganda et la République démocratique du Congo. numva se ari reportage uyu nibiko akora uyu niko akora urumva akaba ariwe wayikoreye niko akora ibyo ashinzwe rwose hariya arabyikorera cyane afite kipe inamufasha ni narateri mwiza
ikirimo rero Jonathan gikomeye cyane ngewe nakuyemo Yari ari kutubwira ngo mbere yo ikiwe kubishyira mu mucamake. mwandiko urumva we yavugaga ngo ikintu cya mbere gikomeye kirimo ni uko bisabwe na Kinshasa urumva ibikorwa ingabo za Uganda zikorana n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byaguriwe mu ntara ya Ituri urumva byagurirwa ahitwa Beni Kasindi ndetse na Butembo muri Kivu y'Amajyaruguru urumva aho bita Granor. yego ahangaha rero uretse kuharwanya ADF urumva naru hongewemo kwakora ibikorwa remezo by'umuhanda umuhanda aho uzanyura n'aho ugomba guhuza twabibwiwe ariko ibyo byari bisanzwe urumva byari bisanzwe kandi uyu muhanda icyashyizwemo mu nteko ishinga amategeko kandi hano i Kigali bawuvuga ari ikibazo ibyashyizwemo noneho ni ugutangiza ibyo bikorwa turabyumvikana Yego. ibyashyizwemo noneho no gutangiza ibyo bikorwa sekirite daboro ni aho ngaho iyo uje muri iyi zone rero ukayireba urumva iyo zone ukayireba ukageza aho M23 yitwa ko iri urumva uhita ubona neza sfere d'influence muri pasiyo ye afande Muhozi Kayinere Rugaba yigeze kuvuga abantu bavuga bati vuga uvuye aha ngaha ari nayo mpamvu nyuma yo kuvuga ku icyo gihe bikongera ko byasinyiwe aha ngaha nureba komantere ziva ku ngabo zo ku mbuga nkoranyambaga za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo si nziza ziravuga iki umuntu avuge ko aje gufata ubutaka bwacu kari zone d'influence ye ntarangiza kandi munabumuhe munabisinyire abandi bati mu gihe twarimo dusinyana amasezerano n'umwe asohoka mu mvugo yabo winjije undi urumva uhise winjije undi kandi ubizi neza ko ari inshuti z'akadasohoka harane babirebye kure numva ari komantere imwe nabonye ngo aya masezerano nanyiritse ko mu 23 ntawe iza kujya ko UPDF iza gukora ibyaba ahangaha nabo bagakora inshingano zabo ipfiriye anyway amasezerano yagutse iyi weekend Kinshasa iranzwe n'ibintu bibiri mbere y'isinywa ry'amasezerano ndazasinywa kuri 27 ihwanye no gutera imetero ku mbibi ibanjijwe no gutera imetero ku mbibi za Uganda urumva no kuyubakira mu buryo bwemewe n'amategeko na zone d'influence icya kabiri cyabayeho kuri uyu wa gatandatu ku munsi w'ejo urumva iranzwe na Perezida Tshisekedi kwakira intumwa za Senko urumva no gushyiraho komisiyo ya Senko noneho yategura ibiganiro interne nibyo bintu bibiri bibayeho muri iyi weekend mbere y'isinywa ry'amasezerano mu byibuke mbare na mbariro Senko yasabaga ibiganiro biri interne inasabwa no guhura na nyakubahwa perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo urumva ariko weekend ava erega nituvuga 27 mwumve vendredi nta yindi weekend irimo weekend ava Senko irakiriwe niyo komisiyo ijyaho yewe na bya biganiro bigiye gutangira none nibyo bintu bibiri mbonye interprétation singibyo. Ce samedi, le président Tshisekedi a reçu les évêques catholiques de la Senko ainsi que les pasteurs de l'ECC. Oui, il souhaite un dialogue social, mais il ne veut pas que Ambongo et Muteba dirigent cette initiative. Confie une source et a insisté à cette réunion. Icyo perezida wa Repubulika basabye ni iki urumva iyo komisiyo iyobora ibyo biganiro urumva iyo dialogue social urabyumva icyo perezida wa Repubulika yababwiye nuko Cardinal Ambongo Cardinal Fridolin urumva na Muteba bataza kuyobora ibyo biganiro
bashake abandi babiyobora ariko ibiganiro byo nta kibazo. bose abatinyira cyangwa abikanga Alfredo uramuyoboye Kadenari Ambongo uramuyoboye koko. Jonathan ibyo nibyo bibiri bibaye muri iyi weekend. ubwo ibisigaye rero tugire muri paje. Derek nabibonye ko yiteguye. duhurize na paje. oya reka tubanza tubone ipaki ihagije tubanza tubone ipaki ihagije Okay. kuko paje yo n'ubundi nta bisa naho nta ibi byose kuri ngewe nkomeza kubifata nk'ibimenyetso nakitaho ku muntu wasomye iyo raporo nkatangira mbabwira ese ko njya kubona nkabona Ububirigi iyo buje gushaka ahandi hantu bupfunda umutwe kuki haba Kampala muti ibyo ni ibisanzwe. Okay, ntabwo ari Kampala gusa na Bujumbura. kuki se haba Kampala na Bujumbura? kuko hano hafunze. Inama yabereye i Kampala uri Museveni atarika ibyo ntacyo reka dukoreshe resolution ya 27 harya 73 ati ntacyo bagasinya bagataha. Ndetse ko nabonye n'u Rwanda rwasinye ngo u Rwanda ngo kwari kugira ngo rushimishe wari uyoboye inama. Niyo commentaire nge nikuriye ku bakadire bo muri 23 narabibarije siko nabonye u Rwanda rwasinye biriya bintu ati u Rwanda rwagombaga kubisinya kugira ngo rushimishe abakadire. ubundi se kuki tutasinye nako rushimishe wari uyoboye inama. aho zibwo impamvu yo kudasinya imyanzuro y'inama witabiriye yo ni iyi. niba inama wayigiyemo nuko dere nuko rata kuki byayivugiwemo byo wabyanga kandi babivuze uhari ugatangamo n'ingingo. nose urinde yurakaza umusaza ntabwo bazabumva abanza no kubasobanurira ubusobanuro bw'amazina y'abitabiriye. ibisobanuro ntabwo ari ubusobanuro nta perezida ugira ubusobanuro. Mabuno butumwa bwa Steve Wembe wenda ubwo nkicaranye na Jado hano araza kumfasha batangiye no kubaka imihanda kandi iyi mihanda barayubatse abadepite hano batariko murabona iriya mihanda bati yihe bati turi kubona imihanda imanuka Kampala Bujumbura Kampala Beni buriya ntabwo mubona ko bagiye kudusigamo hagati. kandi yego ndibuka mu kiganiro ndibuka umunyamakuru waganiraga na Museveni oya abanza hari igisigaye hariya message yose ni kuri ireshya. Okay, ari kutubwira mu kijado so Rwongereza se I heard that Rwongereza no Rwongereza rurimo hejuru wa translating. I heard that my beloved big brother aho se ntabwo ari wowe. Okay nibyo n'umwimerere. Okay, dore ibyabereye imbere urumva ibyabereye mu nama ya Senko ICC urumva ibitekerezo bya Tshisekedi nibi. Kabila Katumbi na Nanga ne doivent pas participer au dialogue. Urumva inclusion. Il est nécessaire d'inclure l'équipe de Dodo Kamba. 3. L'équipe de Berande collaborera avec la 5SC pour parvenir à une harmonisation. Nshore Ambongo et Muteba non désirés par Tshisekedi. Il a informé les évêques qu'il disposait du rapport de IGF relatif à leur gestion. Urabyumva? Kabila Katumbi na Nanga muri iriya dialogue sociale ntabwo Tshisekedi ashaka kubazamo. Kugira ngo kandi ibyo biganiro bibe bihuye urumva hari ekipe witwa Dodo Kamba igomba kubamo. Ekipe witwa Eberande igomba gufatanya na Senko na SSC kugira ngo bakore harmonisation. Uwitwa Nshore Ambongo na Muteba abo ngabo ntago bakenewe na Tshisekedi muri ibi biganiro. Twakandagiye. Urumva? Il a informé les évêques qu'il disposait du rapport d'IGF relatif à la gestion. Icyo kiganiro sociale deja mu gutangira kwabyo urumva biri ni biganiro Derek biri exclusive. Harabatagomba kubizamo. abo perezida yanze. Yego aho perezida adashaka ubwo n'ibiganiro bizagendera ku mujyo we.
wabyumvishije Mm. nanga se kayoboye umutwe ukomeye kandi nawe ari umwe mu bantu bakeneye kumenya ibirimo kujya mbere kugira ngo niba hari ino harmonization arimo kuvuga ishoboke ni uko nanga yanze na Katumba baye atarimo nabwo hari igice kinini cyaba kidahagarariwe gusa Kabila we usibye mwebwe mwavuze yuko ngo ari ishyiga ry'imbere Kabila ariko njye mbona ntacyo yice nta n'icyo kishishe ibyo bisangiye na Jeune Afrique yavuze ko ari buza gutakaza muri ibi byose birimo biba kuko ntaho ari urumva yavuze ko ari we rwose kari buza gutakaza cyane muri ibi birimo bibaha mu dukino kuva Washington mu gakino rwose bakavuga na ko ari Kampala. mata kaza gutakaza urumva Kampala Kinshasa Washington Rwanda ubwo ni Kigali Kinshasa ntaho Kabila ari kungukira none se yakunguka te Didier ari hariya nkana badufashe article ya Jeune Afrique Kiretse- urumva turebera rwose article ya ntuza ya Jeune Afrique iyo ukareba ukatubwiramo bimwe na bimwe kuko iyi Jeune Afrique article yabo niyo ku munsi w'ejo hashize le 21 juin article yabo rwose iragira iti Joseph Kabila tente de se placer au centre de la scène politique en RDC mais face à Félix Tshisekedi il apparaît en réalité de plus en plus isolé. Iyo ni analyse yakozwe na François Soudan utagira ngo muri Jeune Afrique utagira ngo ni n'importe qui kandi abafite n'ubunini ya Jeune Afrique abafite amakuru y'abaperezida yego urumva François Soudan adaciye ku ruhande yagize ati mu by'ukuri ikibabaje Kabila Rais urumva c'est qu'il affirme que l'accord électoral conclu avec Tshisekedi en 2018 n'a pas été respecté. Ati mu by'ukuri ikimubabaje cya mbere gikomeye cyane urumva ni uko amasezerano yasinyanye na Tshisekedi muri 2018 atigeze yubahirizwa urumva akaba anavuga kandi ko afite amakuru y'inyerezwa ry'umutungo urumva no kuba Tshisekedi akomeje kugabira abamuri iruhande urumva kandi akaba avuga ko akomeje kurwanwa bikomeye urumva depuis qu'il est entré en RDC à Goma l'ancien président Joseph Kabila entend s'opposer en cours dans un pays qu'il décrit comme une nation en détresse. Ati nibyo yaje avuga ko igihugu gifite ikibazo mais sur le terrain des négociations de Washington et de Doha pour trouver une issue à la crise dans l'est du pays. Le problème pour Joseph Kabila c'est qu'il ne figure dans aucun de ces deux processus. Ati ikibazo rero kuri ikibazo nuko haba Doha haba Washington mu byo baganiraho ntaho hagaragara